banyakwa mukurikiye inteko y'abaturage y'umujyi wa Kigali n'abaturage mudukurikiye kuri radio zitandukanye uyu mugoroba dufite inteko y'abaturage nagira ngo tuhe ikaze nyakwa ministre waje kwifatanya natwe muri gahunda dusanzwe dufite ihoraho y'inteko z'abaturage aha turi kuvugira ni umujyi wa Kigali ariko ku cicaro gikuru cy'umujyi wa Kigali ariko dufite inteko z'abaturage ziri kuba mu tugari dutandukanye ndetse by'umwihariko nyakwa ministre twagize ngo duhurire ku maradiyo atandukanye kugira ngo tushobore kugeza ubutumwa ku baturage bandi b'umujyi wa Kigali baba bari mu mirimo itandukanye batashoboye kwifatanya natwe mu tugari ndetse nabo bashobora gutanga ibitekerezo kuko kigambiriwe mu nteko z'abaturage no kugira ngo twumve ibitekerezo by'abaturage twakire ibibazo byabo ibyo dushobora gukemurira aho ngaho birangire bibone igisubizo dufite na gahunda uyu munsi yo kugira ngo tunaze kuganira kuri gahunda ziri kuza muri iyi minsi harimo kwibuka no kwitegura bimwe mu bikorwa binini duteganya muri uyu mujyi wa Kigali harimo kwakira inama nini tuzakira mu kwezi kwa gatandatu y'ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza ariko by'umwihariko turashaka no kuza kuganira kuri gahunda z'ibiza biri kuba muri iki gihe cy'imvura ariko n'abaturage bakatugezaho ibyifuzo byabo n'ibibazo bafite byihariye tuze no kubakangurira kuzitabira gahunda y'icyunamo ku ishuri 28 aho twibuka jenoside yakorewe abatutsi muri iyi minsi twasoma ibibazo hari uwitwa Fabrice atuye mu karere ka Kicukiro ati ni byiza kugira abayobozi batekerereza imbere heza atakantu bakoze ni sawa ariko ndashaka mumbarize Deya wa Kicukiro n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali ni gute akagari kamara hafi amezi ane nta executive gafite sedo gusa kandi mu by'ukuri serivisi zidatangwa nk'uko bisabwa cyangwa se akagari kakaba gafite executive gusa nta sedo kagira usanga serivisi zigenda nabi rwose ntibagira icyo babivugaho ku murongo wa telefone twabakira niba hari abahageze Allo? Mwiriwe neza? Yego, nitwa Ntirenganya ndi mu murenge wa Sororo. Yego Ntirenganya? Dufite ikibazo cy'umushoramari wubatse urimo wubaka amazu ya smart home hano Sororo mu kagari ka Nyagahinga umudugudu wa Kanyinya. Yafunze imihanda itatu yose ya twacagamo yaciwe na Vyuki n'abaturage batanze ubutaka bwabo icyo kibazo kirazwi guhera ku buyobozi bw'umudugudu kugeza ku bw'akarere ndetse akarere kamaze kubahagarika inshuro ebyiri n'ejo haje ibaruwa ibahagarika ariko niyo munsi ibirebe bakora mu by'ukuri turasaba ko icyo kibazo ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwadufasha kugira ngo kibashe gukemuka twe gufungirwa imihanda mu kanya mwariho muvuga uburyo abaturage bishyira hamwe kugira ngo bakore imihanda yabo ya kaburimbo twebwe ntabwo twazabona uko tuwukora kuko umuhanda munini uteganywa kuzacamo kaburimbo nta akisesi twaba tuwufiteho turasaba ko mwadufasha rwose icyo kibazo kigakemuka kimaze iminsi n'umujyi wa Kigali nyabona na madamu Solange arakiziho twasaba ko mwadufasha kugira ngo icyo kibazo gikemuke murakoze murakoze minisitiri Nyirango umuyobozi w'akarere ka Kicukiro adufasha gusubiza iki cyabajijwe cya gitifu w'akagari na sedo noneho na Solange kuvuga kuri ibyo bya Rusororo numvise bamwigomba ko bashaka kuba abafasha murakoze nyakubahwa meya nyakubahwa minisita murakoze ikibazo yavuze kijyanye n'icyo city manager yari amaze kuvuga kigendanye no kwihutisha gushyira abakozi mu myanya tukaba rero duha abaturage icyizere ko ibibazo byihutirwa kandi mu bakozi twahereyeho nk'umujyi wa Kigali twahereye ku bakozi b'utugari kugira ngo nibura tubanze twuzuze utugari tujye ku mirenge tugende tuzamuka mu nzego nk'uko rero city manager yabivuze turabizeza ko utugari dufite ikibazo cy'abakozi mu minsi ya vuba bari bube bashyizwemo yego bitarenze mu cyumweru gitaha nk'uko city manager yari yabivuze murakoze nyakubahwa minisita ni umushoramari uri kubaka estate hari imihanda yari isanzwe ihaca ariko iyo mihanda mbere agitangira yari yayifunze twakoranye nawe ubu yarayifunguye
uwo muturage uhamagaye ku cyumweru twari twavuganye atatubwira ko aho hantu hafunze ariko mu gitondo twari twagiye kugira ngo tuverifyinge ariko iyo mihanda ntabwo ifunze irafunguye kandi n'umushoramari yakomeje kubaka murakoze tubarize ikibazo cy'abaturage bafite ubutaka i Masaka haruguru y'ibitaro bivugwa ko hari ikibazo cy'imbago z'ubutaka bwa leta bakaba badahabwa ibyangombwa byo kubaka aho kigeze gikemuka undi ati umuhanda Nzove ruri Gakenke bimeze bite ko wagombaga kubakwa muri June 2021 mu kwezi kwa gatatu mwaka ushize nitwa Canisius ntuye jari mfite imyaka 30 ubu tukaba ubu kubaka byarahagaze keretse abubaka kajagari iyo tubajije batubwira ko physical plan haciye imyaka 10 batubwira ko bigiye kurangira ngamusubije kuri ibyo iki cy'ubutaka bw'i Masaka nasaba ko Dea Solange agira icyo kivugaho hanyuma umuhanda wa Ruri Nzove asaba sitingenera aradufasha ku bigendanye n'impushya zo kubaka nabwo Solange aze kudufasha ndagira ngo mpere ku kibazo bari babajije cya Masaka hafi n'ibitaro Masaka hafi n'ibitaro dutangaho ibyangombwa byo kubaka nta kibazo kandi ahenshi hose hakorewe physical plan hari ibihuha biba bihari ngo ntabwo hatangwa ibyangombwa ariko birahatangwa hariya haruguru y'umuhanda hose ikindi cyari kibajijwe ni muri jari naho uretse ahantu hatarakorerwa physical plan ahandi ho hatangwa ibyangombwa ariko igice kinini cya jari muri no minsi kiri gukorerwa physical plan n'inama njyanama hari ahantu henshi herutse kwemeza ko hatangirwa inyigo yo kuba hakorerwa iyo physical plan turi kwihutisha kuba izo nyigo zaboneka none twatangira kuzishyira mu bikorwa tugatangira nako kwatanga ibyangombwa murakoze ku muhanda Nzove ruri Gakenke umuhanda koko uhinguka mu mujyi wa Kigali kandi ubona ufite ikibazo ukwiye gukorwa bitewe na kare gacu uburyo kikagenda gatera imbere kaba ari umuhanda rero tumaze iminsi tugirana ibiganiro n'igigo gishinzwe transport RTDA kuko birumvikana uhuza uturere dutandukanye bakaba baratwemereye rero yuko mu ngengo y'imari itaha bazawushyiramo ukaba wabasha gukora turimo turakorana rero kugira ngo turebe uburyo ki wakorwa murakoze twasabaga yuko nyakubahwa vice mayor yakomereza iminota nk'itatu akabwira abaturage b'abanyakigali imyiteguro ya Chogam Murakoze nyakubahwa minister Chogam ni inama y'abayobozi b'ibihugu na za guverinoma bigize umuryango w'umuryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza iyo nama rero twa tuyifite muri uku kwezi kwa gatandatu mu gihugu ndetse nk'uko bisanzwe mu muco w'abanyarwanda ubusanzwe iyo umuntu afite abashyitsi hari imyiteguro akora aha rero by'umwihariko mu mujyi wa Kigali akaba hari imyiteguro turi gukora hirya no hino mu rwego rwo kugira ngo abashyitsi nibaza mu buryo bw'imigendere mu mujyi wa Kigali mu buryo bwo guhaha mu mujyi wa Kigali no mu buryo bwo gutembera mu mujyi wa Kigali bazaze bahibonamo ku buryo hirya no hino n'abacuruzi turi kubakangurira kugira ngo bacuruze ibishobora gufasha abaturage abazitabira iyo nama kuzibonamo mu mujyi wa Kigali no mu maresitora ku buryo bashobora no gutegura n'indyo zitandukanye ku buryo buri wese abasha kugira icyo yibonamo so by'umwihariko nk'inzego zibanze turi gushyira ingamba mu kwita ku isuku nk'umuco w'umujyi wa Kigali kuko umujyi wa Kigali moto yacu ni isuku n'umutekano n'umurimo unoze kandi wihuse by'umwihariko turi gukaza ingamba mu kugira ngo isuku igaragare yaba ari ku mibiri y'abatuye umujyi wa Kigali n'abawugenda yaba ari mu nzira aho tugenda yaba ari mu ngo iwacu ndetse no muri serivisi dutanga hirya no hino mu mujyi wa Kigali ikindi nanone kiri gushyirwamo imbaraga ni ukubaka imihanda aho dufite imihanda turi kwihutisha kugira ngo ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu izabe yarangiye aho dufite kurangiza byibura imihanda imwe yagirangira ariko byibura tukazatwubatse imihanda ingana n'ibirometero 15 n'ibice 9 iyo mihanda rero by'umwihariko izafasha kugira ngo
abazabitabira inama bayinyuremo ariko natwe aho imihanda batazanyuramo izabe yanafasha hari imihanda iri gukorwa kugira ngo izafashe nka deviation ibe yakunganira indi mihanda yageraga ahantu runaka kuko tuba dufite umuhanda ugasanga no muhanda umwe uva ahantu runaka ujya ahandi bityo rero imihanda turi gukora no kugira ngo igihe wa muhanda uri gukoreshwa n'abashyitsi abandi nabo babafite aho bashobora kunyura by'umwihariko hakaba hari n'imihanda tuzaba dutunganyije mu buryo bwo gushyiramo laterite kubera imihanda ya kaburimbo idahagije kugira ngo muri cya gihe umuhanda runaka urimo ucibwamo n'abashyitsi abantu bari bashobora gukoresha iyo mihanda iri ku ruhande ibindi nanone nuko inzu ziri ku mihanda ibibanza bitubatse biri ku muhanda nabyo bigomba kugirirwa isuku turi kubikangurira abatuye umujyi wa Kigali abawugenda n'abawukoreramo kandi turimo turagendanamo ikindi kindi ni education cyangwa se ubukangurambaga mu gusobanukirwa icyo Commonwealth aricyo kugira ngo abaturage babyumve ndetse n'inama yacogamo icyaricyo ibyo bikanagendana nanone muri kwa bwa bukangurambaga bw'ibikorwa kugira ngo umujyi wa Kigali uzishimirwe ku manywa rina nijoro ari naho hari ibice bimwe na bimwe byateguwe bizakorerwamo siporo hazakorerwa ibikorwa by'imyidagaduro ahantu hashobora gusohokerwa ku mugoroba ndetse no muri weekend hari siporo runaka ziteganywa amasi zishobora kuzakorwa mu gihe cyacogamo ibyo rero turimo turagenda tubikangurira abatuye umujyi wa Kigali kandi kugeza uyu munsi imyiteguro imeze neza kuko nubwo cogamo tugiye kuyakira muri uyu mwaka wa 2022 hari igihe n'ubundi yagakwiye kuba yarabaye dukomwa mu nkokora na covid kandi icyo gihe n'ubundi iza kuba yarabaye bayarabaye kandi twatwara yakiri ikagenda neza murakoze honorable minister vice mayor Eugene Martin nawe mwatubwira kuri cyo nabona na covid urakoze honorable minister abanyakubaha bayoboze muri hano ndetse nabadukurikiye bose abanyakubaha abanyamakuru nabo turi kumwe hano ubwo ibyerekeranye no cyunamo tugiye kujyamo igihe cy'icyunamo tugiye kwibuka genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 28 gahunda zirateganyijwe zo kwibuka nibikorwa bitandukanye birimo tukaba tuzagenda tubigezwaho mu butumwa butandukanye ubu bwatangiye ndetse no gutangwa ariko nkuko bisanzwe gahunda z'icyunamo zikaba zitatangira ku itariki ya 7 mata tugere kiri ya cyumweru kizasozwa ku itariki ya 13 mata uyu mwaka nyine insanganyamatsiko rero iki gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ku nshuro ya 28 iravuga iti kwibuka twahisemo kumwe isanganyamatsiko iraganisha cyane cyane ku kumwe mu bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda rero gutangiza iki gihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ikaba ari ku itariki ya 7 mata ku rwego rw'igihugu ikinamo kikaba kizatangirizwa mu mujyi wa Kigali kuri ku rwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi ruri ku Gisozi hano mu mujyi wa Kigali ariko no mu midugudu hose iyo gahunda ikabiteganyijwe ikabizategurwa n'abaturage babifashijwemo n'ubuyobozi ku rwego rw'imidugudu ariko kuri buri karere naho habe hagenwe gahunda yo gutangiza icyunamo ku rwego rw'akarere ibiganiro bizatangwa ahantu hatandukanye mu buryo bizaba byateguwe no mu buryo tuzagenda tuyoborwamo n'inzego zitandukanye zizagenda ziduha ubutumwa hanyuma ku itariki ya 13 mata nk'uko bisanzwe habeho gahunda yo gusoza icyunamo ku rwego rw'igihugu nabyo imihango ikorerwe ku musozi wa Rebero uri mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali kandi bitandukanye bizagenda bitegurwa haba ku rwego rw'ubuyobozi ndetse
bufatanyije n'abaturage haba mu gushyingura imibiri ubu ngubu yabonetse ahantu hatandukanye ikazashyingurwa mu cyubahiro bikurikije gahunda zizaba zumvikanyweho kandi n'abaturage bazagenda bamenyeshwa rero nk'uko bisanzwe icyunamo kimara iminsi ijana muri iyo minsi ijana ibyo bikorwa bitandukanye bizagenda bikorwa abaturage bakaba basabwa kubyitabira ariko haba mu buryo muri gahunda yo gutanga ibiganiro ndetse n'ibindi bikorwa byo kwibuka biteganyijwe nabyo turasabwa kujya twibuka yuko COVID-19 ntaho yagiye tukaba tugomba kuzabikora twubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 kugira ngo hatagira icyuho cyongera kuba ishobora kumeneramo ikongera ikadusubiza aho twavuye ibi kandi bikagendana no kwikingiza inkingo zose turasabwa rwose yuko umuntu wese ahari hose umuturage wari we wese akwiye kuba yicaye azi yuko yikingije inkingo zose uko ari eshatu kugira ngo ndetse nibiba ngombwa ko ajya muri imihango n'ibindi bikorwa byose bitandukanye bituma ahura n'abantu hatagira ujyamo atarikingije kuko icyo gihe nta budahangarwa buhagije aba afite akaba ashobora kudukurira akaga ko kongera kuzana icyorezo cya COVID-19 ubundi butumwa butandukanye turasabwa gukurikira mu binyamakuru ndetse no ku maradiyo na televiziyo uko tuzagenda tuyoborwa n'ukuntu tuzagenda dusobanurirwa ibyerekeranye no kwibuka kugira ngo byose bizakorwe neza mu ituze n'umutekano twirinda ingengabitekerezo ya jenoside ikomeretsa kandi uretse no gukomeretsa n'abacitse ku icumu nini icyaha ubundi gihanirwa n'amategeko muri iki gihe rero cyo kwibuka turasabwa twebwe ubwacu ndetse no gukangurira abandi bose kwirinda ingengabitekerezo ya jenoside kugira ngo iki cyunamo kigende neza twibuke abacu twabuze muri jenoside yakorewe abatutsi murakoze nyakubahwa minisita nyakubahwa meya mwagira komenti rigenero mukanaduhera ijambo nyakubahwa minisitiri akadusoreza izi ntego z'abaturage murakoze cyane murakoze honorable minister nyango nongere nshime ko mwagerageje kuboneka mukaza tugafatanya iyi ntego y'abaturage yakozwe hakoresheje amaradiyo n'ikoranabuhanga nanjye nagira ngo ngaruke nshima ku baturage bashoboye kuyitabira bose ari abari ku maradiyo atandukanye no kuri site zitandukanye ubundi nk'uko mwabitanzeho n'umurongo nyakubahwa minisita tuba dutegetswe kumanuka twegera abaturage ariko ducishamo tukagira ngo n'abo abamugisha uriya batubajije cyangwa se n'abandi bashobora kuba batabona umwanya wo kuza kuwa kabiri bakoreshe yakure nabo batanga ibyifuzo byabo n'ibibazo byabo tubishakire umuti nshime n'ikoranabuhanga ryashoboye kudufasha cyane cyane abanyamakuru muri byinshi badufasha kugeza ubutumwa butandukanye ku baturage ariko no kuba abavugizi rimwe na rimwe abaturage batugaragariza aho babona twashyira imbaraga no gusakaza ubutumwa butandukanye bugera ku baturage bikihuta nagira ngo mbahe ijambo nyakubahwa minisita mudusoreze inteko murakoze cyane nagira ngo nshimire abaturage bose bitabiriye inteko y'abaturage mu mujyi wa Kigali nshimire n'abayobozi bayiteguye nanashimire itangazamakuru ryadufashije kugira ngo bigende neza ngira ngo ubwo mutanze urukiramende ku bandi hirya no hino mu gihugu twibwira ko nabo bazabona uyu mwanya nongenda nibutsa yuko ku itangazamakuru twumvikanye n'abayobozi b'uturere n'intara ko bagomba kujya bagira ikiganiro namwe byibuze buri mezi atatu bakababwira ibyo bakora bakababaza ibibazo
abagira inama kugira ngo tuvaneho ka gasigane ko kuvuga ngo nta makuru abantu babonye ntago baza gahunda ibi byose turiho tuvuga mukajya mubabaza mu izina ry'abaturage none mukanabitangariza abaturage ubwo rero mubyumve ko ni umurongo twatanze kandi dufite uwo tuvomaho n'umukuru w'igihugu araza akabonana namwe amava abayobozi batakwegera itangazamakuru ngo barebwire ibikorwa umukuru w'igihugu wateganyiza abaturage ikindi njya ngo nsabe abayobozi b'inzego zibanze no guha umwanya abaturage ndabizi hari byinshi tuba turimo tubasaba gukora gufatanya ariko kwegera abaturage mukabasanga aho bari muri karitsiye aho bari abantu bakava mu modoka bakagenda hari amaduka ahurira abantu benshi umuturage aho ari nizo za karitsiye ziri kure nizo ziri mu kajagari mukagira mu buzima bw'abo baturage babayemo kugira ngo tujye dukora ijya na migambi risubiza ibibazo kuko by'abaturage twagezeho hari n'igihe tuguma hejuru uri hasi ubegereye akabakoresha uko ashaka bitajyanye n'umurongo n'ubundi igihugu kiba gikora turagira ngo tubasabe rwose mwegere abaturage ikindi mubatega amatwi mubaha umwanya mubatega amatwi mwumve ibyifuzo byabo hanyuma mubishakire ibisubizo muri uwo murongo wo kwegera abaturage no gutega amatwi abaturage twumvikanye n'uturere n'intara umujyi wa Kigali ko umukuru w'igihugu yakomeje kutugaragaza ko serivisi duha abaturage zitanoze twe gusuzuma ibyo tubona abaturage batishimiye tukabishakira ibisubizo mu buryo kandi buhoraho kandi byagaragaye ko bitakorwaga neza kuva ubwo ngubwo bikatangira gufata umurongo ku buryo umuturage yishimira ubuyobozi bwe yishimira inzego zimwegereye yishimira igihugu cye n'ibyo kiyobowe ndagira ngo mbere yo gusoza nkomeze nsabe abaturage bo mu mujyi wa Kigali n'abandi batwumvishe kuri uyu munsi kwitegura neza kwinjira mu cyunamo kandi bakazagira uruhare muri za gahunda zaba zateguwe ndetse tunibutsa yuko n'ibigo n'inzego gahunda zo kwibuka hiyongeraho na gahunda zo kwibuka zihuza abaturage bakazazitabira kandi bakomeza gushyira imbaraga mu kubana neza mu kumva mu kwinjira muri ubwo buzima bwo kubana nk'abanyarwanda tugateza imbere ubunyarwanda rwacu twahisemo n'ubunyarwanda akaba ariyo isoko isano umuzi magara n'usige duhuriyeho nk'abanyarwanda tukirinda uwo wese washaka kudusubiza inyuma nabo kandi igihe nk'ikiyo kigeze nabo bazamura umugara ariko nibwo ko dufite ukuri kandi dufite n'imbaraga zo gukomeza dutsinda ndagira kandi mbone umwanya wo gushimira abaturage mu izina rya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu twakoranye na Minisiteri y'Ubuzima ndetse duhagarariye Leta muri rusange turashimira abaturage bo mu mujyi wa Kigali uburyo bagiye bagaragaza ubushake ubudasa bashyira mu bikorwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19 yagendaga afatwa na guverinoma uko ibihe byagendaga bisimbura ni ukuri turabirashimira kandi tubivanye ku mutima kandi n'umukuru w'igihugu nawe arabashimira kuri iyo myitwarire abaturage bagize kuri COVID-19 ntabwo byari bisanzwe bibaho mu buzima aho ubwira abantu ngo ni mugume mu rugo bagumamo nimujye gusenga bagaguma mu rugo nimujye gucuruza tubari turafunze imihanda irafunze insengero zirafunze abantu kandi bakajya muri gahunda y'ubuzima bakomeza bakora bitanga ubona ko abantu babikora mu mutima gukunda igihugu cyabo ibyo byagaragaje iki rero byagaragaje icyizere mufitiye ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu mufitiye igihugu cyanyu ko ibyafashweho nk'ibyemezo bigamije kurinda ubuzima bwanyu kandi nk'uko twakomeje tubivuga natwe ibyo twaganiragaho byose byabaga bigamije kurinda ubuzima bw'abaturage twashobora kurangaraho gato tukaba twatakaje abantu kandi twebwe mu Rwanda ruzi ubuzima bw'umuntu n'agaciro kabwo n'umuntu umwe dutakaje ababoje hanyuma tuzakomeze rero ntabwo COVID irarangira tukomeze kwihangana ibyemezo bizagenda bikomeza gufatwa kugeza igihe tuzaba tuyitsindiye burundu ndagira ngo kandi mu gusoza nibutse umujyi wa Kigali kuzirikana gufatanya n'abafatanyabikorwa kubashakira umwanya
shaka umwanya mukaganira nabikorera abacuruzi mu byiciro binyuranye abinganda kabagezera umwanya mugasangira mukaganira bakakomeza gushora imari kiyongera bigatanga akazi ku baturage ku rubyiruko kazamura ibigo bikorerwa mu Rwanda bikazamura ubushobozi bw'abaturage kagira umwanya ugana nabikorera mu buryo bwihariye meya deya n'abandi ku rwego mukabumva kuko nabo buri abantu bikorera bafite imari bafite amafaranga nibo bayobora ibitekerezo by'iterambere ry'igihugu mukabagenera umwanya uhagije kandi noneho mukanabasanga no muri za business zabo bakora kugira ngo mumenye ibibazo bagenda bahura nabyo ibyo za service basaba bakazibura ibyangombwa basaba bakabibura n'ibindi binyuranye baba bakeneyemo bakabibabwira kugira ngo mutabarekera gusa abo begeranye mukamanuka mukabasanga meya sinzi kumanuka kuko tuzabyita ariko kuva ku mujyi ukajya mu karere ukava mu karere ukajya ku murenge ukababona ukababona mu buzima barimo n'ibibazo bahura nabyo bubaka amazu bubaka amagorofa bubaka izo nganda bagenda bahura n'ibibazo binyuranye bakeneye ko mubasanga hanyuma abafatanyabikorwa abandi nk'amadini n'amatorero nayo yagiye agira uruhare runini cyane mu kwigisha abaturage no mu bikorwa by'indi by'iterambere n'imibereho myiza y'abaturage nabo mukabagendera umwanya amadini amatorero n'imiryango yindi itari ya leta ikorera mu mujyi wa Kigali kugira ngo mwige na migambi ryanyu aho mubona hari ibibazo tutabonera ingengo y'imari nka leta n'abikorera n'abandi bazemo ariko iyo utabahaye umwanya birakuvuna kandi nabo imbaraga bakazitatanya ngo rero byasaba kugira ngo nabo mujye muhora mubazirikana rero ngo bashimire abaturage bo mu mujyi wa Kigali kuba twifuje kumaza gutera imbere babyaza amahirwe umusaruro amahirwe nyakuba president republika nyakuba programme agenera abanyarwanda batuye iki gihugu nawe ndetse n'abari mu mahanga n'abandi bose abanyarwanda muri rusange n'abaturarwanda muri rusange murakoze cyane mwakoze agashya ngo turakomereza ahangaha tubone umwanya wo kujya tubwira abaturage mu buryo burambuye n'abandi nabo bazabyigireho ariko birenga ibi ngibi cyane cyane nyakuba meya wasanga tuzakaretse wumva ziriyo ngiyo igere yo muhe n'abaturage mu bumve mu batega amatwi magenere gahunda zisubiza ibibazo bafite bushingiye ku muwa mwabibonye ndashimira timu yanyu iyobora umujyi wa Kigali abayobozi b'uturere abayobozi b'imirenge ngira ngo ikizakurikiraho nuko twazirikana ko abaturage bareba abaturage barasobanutse bazi ibyo baza amakosa bazi bitemewe tubumve tubaha uburenganzira bwabo ariko nabo tubasaba gukora uruhare rwabo kujya guterambere dushaka turigereho tuzabigereho bidatinze murakoze mugire umugoroba mwiza.